Akiyakoramo, akiyakozamo ikiganza, amazi yaje ku bwinshi. Turashize, turashize! Gikora mu mazi bita ngo ni ay'ubugingo, amazi aturuka impande zose. Ho, ho! Yo! Umugezi uragenda uba mwinshi. Aya mazi iyo uyanyweye ngo ntabwo uba uzongera gupfa. Niyo mpamvu Imana yahishe ikiremwa muntu. Umusore yarikanze, amaraso ari kuva, amaraso, igitonyanga cy'amaraso cyaguye mu mazi, mazi ahita azamuka mu isangira aho ahagaze ho. Rube amazi y'ubugingo Imana yari inzira yahishe imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza, ishyiraho ni Roma, Vatikani, ngo bayarinde, bashyira bitwa ba protectors. Amazi hatazagira uwongera kuyegera. Dore amazi y'ubugingo, amazi y'ubugingo arabanza aramukanda, amazi y'ubugingo arabanza aramuzamura. Uraza kunywa, unywa winywesha ibyo unywa. Hari impamvu Imana yarinze ikiremwa muntu ano mazi. Rebe, amazi y'ubugingo arabanza aramuzamura. Ho ho! Ibintu byo kunywa, ibintu Imana yabahishe. Umusore amazi yaramuzamuye mu kirere, amazi y'ubugingo, amazi amwizanira mu kiganza ngo ayanywe. Ntabwo ujya kuyadaha, aya ngaya arizamura akakwishyira mu biganza ukanywa. Aya ni amazi y'ubugingo, wowe ukayanywa. Ndetse ayo mazi iyo ugiye kuyanywa, mu maso urabanza ukagenda ugasa gutyo uri gusa. Ni amazi bita ngo ni umugezi w'ubutohoro, urimo utorana itoto.